Avale yo, oh yeah. Gutuje gutsinda ntabwo turi kureba ibikombe n'ibyacu nasa narahari. Okay, turi kumwe na Sani, ndakubona mu myenda y'ubururu. Uri murarimba Rayon Sport, wabanze kudukira kamurare gato ya kwanza. Avale yo, oh yeah. Gutuje gutsinda ntabwo turi kureba ibikombe n'ibyacu nasa narahari ngubugombe ni bwose ngo turabizanye bane mukunda Rayon Sport ya mukomeze tugomba gutsinda no muri Amerika tuzajyayo ubu tugomba gutsindira champion no kuvuga ngo muri 25 ndavuga 2020 nitwe tugomba kuzana igikombe cya World Cup ubwo rero support yanyu ni igomba kukizana ntabwo yari uzakizana nta nubwo umuyobozi wa Real uzakizana ahubwo wowe munyarwanda niwe uzazana icyo gikombe mu gihugu biciye mu nzira za Real Sport sese ntujye ureba matches za Real Sport ya umaze kureba nka matches za Real Sport no mwaka zingahe aye je bundi mwakinye mugatuma abantu bagenda barira iyihe match ubwo ndivuga izina ra kompanyi ari hano mbirebera hanze iyihe ku ma internet Hari ya peri na rei? Hari ya, niyo meritse kureba. Icyo gihe Rayon Sports yatsinze bingahe ya peri? Kuko Rayon Sports yatsinze. Ndabyibuka koko naba mbeshye. Umaze igihe kingana n'ikipe ya Rayon Sports? Kuva kera ndi hano. Ni ryari imyaka nk'ingahe? Imyaka icumi. Imyaka icumi? Ufana ikipe ya Rayon Sports? Ni igiki cyatumye uhitamo gufana ikipe ya Rayon Sports kandi amakipe ari mu Rwanda yanakomeye? Rayon Sports mukina neza umupira mwitwara neza ikindi ya mufite discipline hari byinshi mukora niyo mpamvu nimwe mbese muyoboye so APR zibakurikira kandi icyo gihe ntangiye kubafana nimwe mwari muhanganye na APR ibintu byaracitse so rimwe na rimwe bikagenda ariko ubu you guys you take over so congratulations ni uri umuhanzi kuri icyo utararimbira ikipe yawe ukunda utarayimbira indirimbo okay so icyo nimba ari cyo kibazo kugira ngo mbereke ko nkunda Rayon Sport ngomba kujya mu biro bya Rayon Sport nkarebana n'umuyobozi waho akansinyira tukabivuga yibana nka gukubitira indirimbo ya indi none uzajya ukina muri stade igitego kikijyana kabisa ya merci beaucoup merci kandra umva indirimbo agiye kuyihimba nzayihimba nyandike ubwo support yanyu na video muri stade ariko nubwo ni ugukora umuzigo wareyo ibyo bintu ninde ubishinzwe oya nabaye Pascal na munyarwanda utabizi buri muturanyi w'umuguriye ku munsi mukuru muturanyi uteka akanyama ukamuhamagara akaza kare umva zaza upange ibintu dukore video bizatwara amafaranga ariko izaba ari video urumva umuti genda umuntu mwiza kuri video n'ugiye zaza tubikore namuze yazagira ngo noneho kabisa mukore ikindi mutsinde igitego nk'icyo rero kabisa yego this way Flash. Merci.